إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. وقرأوا الله سبحانه وتعالى Allah subhanahu wa ta'ala yigishije niwe wize, Allah subhanahu wa ta'ala yayoboye niwe wayobotse. Bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yasomesheje niwe musomyi, Allah subhanahu wa ta'ala yahaye ilm niwe ufite ubumenyi. Rabbi zidni ilma wayarzuqni fahaman. Nyagasani turagusaba ko waduhereza ubumenyi ya Allah, ukaduhereza no gusobanukirwa ubwo bumenyi waduhaye ya Allah. Ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Nyagasani turagusaba ko watuyobora, ukatuyobora inzira itunganye, ukatuyobora inzira igororotse, ukatuyobora inzira itarimo amahugu, ukatuyobora inzira itarimo akarengane, ukatuyobora inzira itarimo icyo ari cyo cyose cyatubuza impuhwe zawe n'imigisha yawe ya Rabbi. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala mu nyumva, iki ni igice cya kabiri tuzanye cy'ikiganiro kivuga ku burezi ndetse n'ubukoroni twirirwamo. Bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ijambo rya mbere yabwiwe ubwo yazanirwaga ubutumwa Allah subhanahu wa ta'ala amuyoboye inzira igororotse muri suratu al-Alaq aya ya mbere yaje ivuga ngo ikibagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika Jibril amaze kuzira intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaramubwiye ati bismillahir rahmanir rahim, ku izina rya Allah, ku izina rya nyirimbambe, ku izina rya nyirimpuhwe, ku izina ry'umuremyi, ku izina ry'umuhanga, ku izina ry'umunyembaraga, ku izina ry'umunyabushobozi, ku izina ry'umunyambabazi, umunyampuhwe, ar-Rahman ar-Rahim. Soma ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Soma ku izina rya Nyagasani wawe, we waremye ibiriho byose, ibiriho byose. Niwe waremye ikaramu, niwe waremye urupapuro iyo karamu izandikaho, niwe wateguye ubwonko buzafata bya bindi bigiye kwigishwa, niwe waremye amatwi azumva bya bindi bigiye kwigishwa, niwe waremye amaso agomba gusoma bya bindi bigiye kwandikwa, niwe waremye ururimi ruzabaza cyangwa se ruzasoma bya bindi byanditswe, niwe waremye umutima uzafata icyemezo kuri bya bindi wamaze kumva, wamaze kubona, wamaze kuba wabwirwa. Ikra wa rabbika, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Soma ku izina rya Nyagasani wawe waremye, arema ibiriho byose. Niwe waremye abamarayika, niwe waremye amajini, niwe waremye abantu, niwe waremye inyamaswa, niwe waremye amatungo, byose agenda ashiramo gabo na gore. Bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala, iki kiganiro tugiye kurebera hamwe
uburyo abayisilamu muri iki gihe no mu gihe cyatambutse ndetse no mu gihe kiri gukomeza kugenda kidusatira, abayisilamu birirwa bafata abana babo bakabajyana mu bigo by'amashuri, bakabajyana mu bigo bimeze byubatse nka gereza, kugeza ubwo abana birirwa bakoropamo bya bindi Allah subhanahu wa ta'ala yabigishije. Umwana iyo agiye ku musigiti, iyo agiye kwiga Qur'ani, agenda yambaye sharia, akagenda yitandiye, akagenda yambaye uko Allah subhanahu wa ta'ala yamutegetse kwambara. Hanyuma uyu mwana agasomeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ati inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Surati Yusuf aya 2. Allah ati mu by'ukuri twamanuye Qur'an tuyushyira mu rurimi rw'icyarabu kugira ngo tubagire abanyabwenge. Bayisilamu, kubera iki muri gufata ishuri ryanyu mukarigurana gereza? Kubera iki ishuri Allah yabahaye ashura bainakum ko mugomba kujya inama ku byo mukora? Gute muri gufata ishuri ryanyu ryiza ritunganye mukarihereza mukarigurana gereza? Umufungu yafunzwe ategekwa kogosha umusatsi we, nta mfungwa yemerewe gutunga umusatsi. Ni nk'uko n'umunyeshuri atemererwa gutunga umusatsi. Umfungwa itegekwa kwambara ikabutura n'ishati, ni nk'uko n'umunyeshuri ategekwa kwambara ikabutura n'ishati. Imfungwa bayifungira ahantu hamwe ku buryo itagomba kujya aho ishaka mu gihe cyose ibishakiye. Niko n'umunyeshuri aba ameze, ahatangira ati please teacher can I go out, atangiye kwaka uburenganzira. Mwarimu wanyihanganira nkasohoka, can I go out? Ko numva nicaye kuri urubaho rumaze kunshyushya akabuno gatangiye kuzaho uburibwe, wanyemerera nkasohoka? Imibiri ntibasha kwihangana kimwe. Ibi byose ugafata umwana wari umaze igihe yiga Qur'an, wari umaze igihe yiga tawhid, wari umaze igihe yiga amenya amategeko ya Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'ani, amenya fiqhi, akamenya uburyo agomba kubanira abantu, abayisilamu n'abatari abayisilamu, uburyo agomba kubaho yiyoroheje, uburyo agomba kubaho yicishije bugufi, uburyo agomba kubaho aharanira amahoro mu bantu, ndetse n'uburyo agomba kumva no kumvira Allah subhanahu wa ta'ala mu byo Allah subhanahu wa ta'ala yamutegetse. Ariko bakakanya abana b'abakobwa ba Kisilamu bagiye gutangira kwambara utujipo n'udushati, ubundi basokoze cyangwa se bogoshe, ubundi babajyane mu bigo by'amashuri, aho noneho azongera guhura n'umwarimu umubwira tawhidi, akamubwira iyobokamana, akamwigisha fiki, akamwigisha sira, hanyuma ajye kwiga sira z'abandi bantu yambaye agakabutura n'agashati. Hanyuma uyu mwana azongera guhura na mwarimu we ku wundi munsi wa gatandatu cyangwa se bagize weekend w'ikiruhuko, nibwo azongera guhura na mwarimu iminota 10 nayo itageze, yongera musomeshe kuri ya magambo ya Qur'ani, yongera mubwire ya mategeko, yongera mwibutse ya sharia. Hari n'abana bahaguruka kuri yo ntebe kuri uwo munsi badasomye bitewe n'ubwinshi bwabo. Iminota 10 yo kuwa gatandatu ya weekend, ndetse n'indi minota 10 nanone yo ku cyumweru. Hanyuma indi minsi yose isigaye umwana akazabaho yicaye kuri iyo ntebe barimo baramukoropa, bari kumukoropa mu buhe buryo? Nawe ndabizi ko unyumva aka kanya iyo science wize cyangwa se iyo science wiga ntacyo uzayimaza, nta kizakumarira, kubera yuko bazakubwira ko isi izenguruka izuba. Nyamara Qur'ani yo yaje ivuga ngo izuba niryo rizenguruka kandi rigenda ryogoga mu mwanya waryo. Aka kanya bagiye kugenda bakwigishe muri science bakubwire ko
ukwezi n'izuba bigongana ari byo bibyara icyo bita ubwira kabiri. Ngizuba n'ukwezi biba byagonganye. Allah subhanahu wa ta'ala akubwira ati ukwezi kwihuta mu mwanya wako kogoga, izuba rikihuta mu mwanya waryo ryogoga, nta na kimwe gishobora guhura n'ikindi ngo kigonga ikindi. Ibyo nibyo bagiye kwigisha abana bawe mu mashuri. Bagiye kubigisha ubukoroni mu mashuri, aho bazaza ari babana bajya impaka, wamubwira Qur'ani Imana yavuze gutya, ataho ngo murakabya, aho ngo murarengera, aho ngo warengere. Biravugwa ko aba bana biga, ndetse natwe ibyo twize biravugwa ko nta mumaro biri kutumarira cyangwa se biri kumarira babyize. Ese nawe wiga siyansi? Icyo kiganiro cyo kuba birirwa batubwira bati mu by'ukuri isi izenguruka izuba, isi ni iki? Bamwe bazakubwira bati isi ni abantu. Yego, abo bantu batuye he? Batuye mu kirere? Batuye ku butaka? Batuye hehe? Igisubizo nuko batuye ku butaka. Ngiyi isi. Abati alam naj'al lahu 'aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadaynahu najdayn. Abati ese uyu muntu uri kuyobagurika gutya, uyu muntu ntitwamuhaye amaso abiri arebesha, tukamuhereza amatwi abiri yumvisha, tukamuhereza n'ururimi ruri hagati y'iminwa ibiri kugira ngo abashe kubaza ibyo atasobanukiwe, aya maso abashe gusoma, aya matwi abashe kumva? Uyu muntu ntabwo twamuhaye amaboko abiri yo guterura igitabo ngo asome, ntabwo uyu muntu twamuhaye amaguru abiri yo kugenda ngo ajye kubaza ibyo atasobanukiwe, ibyo adafitiye ubumenyi. Alati ikra wa rabbukal akram, soma kandi nyagasani wawe ni nyir'ubuntu buhebuje, atangira ubuntu. Ibya Allah subhanahu wa ta'ala abitangira ubuntu, ubumenyi Allah subhanahu wa ta'ala abutangira ubuntu, ariko abandi barabucuruza. Ugiye gufata ibihumbi 200, 300, ibihumbi 400 ngo bitanze mu ishuri ngo umwana wawe yiga ubwo bukoroni, aho uwo mwana azaza kurwanya, ahazaza yarabaye isarigoma, ahazaza uwo mwana utakimwumva. Hanyuma ibyo bihumbi maze gutanga, umwana bagende bamwicaze mu bigo by'amashuri, hanyuma namara kubyiga, namara kubisoza, azaza abura akazi. Uyu mwana yongera kubwira ati dawe dore waranyigishije, dore mfite diplome, nta kimariye, dawe wanyishura ibihumbi 500 nkajya no gushaka perime. Nanone azagenda ashake perime, namara kuyibona nayabone nta kimumariye. Ku rundi ruhande zakimumanurira, ku rundi ruhande zamugira akamaro, ariko akamaro izabimufitiye kazaba kangana n'igihombo imuteza, kubera ko ayo perime azabona umushahara w'ibihumbi 100 ku kwezi byo gutwara abana ku ishuri, ariko uwo munsi azaba agiye azatana contrevation 50 umunsi umwe n'ukwezi kutarangira kugizwe n'iminsi 30. Iyi perime azajya kurangiza ku kwezi afitemo nka contrevation 3 cyangwa se 2. Contrevation izaba ihagaze amafaranga atari munsi y'ibihumbi 20. Nukuba kabiri bizaba ari 40. Ngaho fata ibihumbi 100 ukuremo ibihumbi 40 bya contrevation, hasigaye 60. Uyu umukozi nakenera kurya azarya ibihumbi 2 ku munsi, igihumbi saa sita, igihumbi nimugoroba. ni ukuvuga ngo bizarangira ukwezi kose atagishoboye kwigurira inkweto, atagishoboye kwigurira ipantaro, atagishoboye kwigurira ishati. Ako kazi nacyo urumva ntacyo kamumariye. Hanyuma igihe cyo gupfa kirageze rero. Igihe cyo gupfa kubera ko kigeze, nta kindi gikurikiyeho usibye ko agiye kujya hano munsi y'iki gitaka. Abati
alam naj'al arda kifatan ahya'an wa amwata. Allah ati ese iyi si ntitwayigize ihuriro ry'abazima n'abapfuye? Ni ukuvuga ngo abari abazima bagomba gutura kuri iyi si ndetse n'abapfuye bagomba gutura kuri iyi si. Mu buhe buryo? Abazima batura hejuru y'igitaka bakagihinga, bagakuramo imbuto zigiye zitandukanye, bagakuramo ibihingwa bigiye bitandukanye, bakanywa amazi ayiriho. Ariko babandi batagikenera oxygene, batagikeneye umwuka, abo bashyirwa munsi y'igitaka, ariho tuvuga ngo ni ikuzimu, cyangwa se turacukura tukabatabamo. Ubundi hari n'abashyiraho beto, harimo n'abashyira n'amakaro, abarimo n'abagenda bakagura serikeri ya miliyoni ya miliyari kugira ngo bashyinguremo uyu mubiri w'uyu muntu. Nyamara ugiye kugenda ibyo byose ushwanyagurikiremo hariya, wongere uhinduke igitaka. Kuko Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ati muri ya Qur'an, aho yadatangiye kuduha bwa bumenyi, aratubwira ati ikiri hejuru y'igitaka cyose ni igitaka. Byumvikane ngo ari ayo makaro ni ibitaka, ari yo serikeri ni ibitaka, ari ayo mabeto, ari ayo masima, byose ni ibitaka. Byose na wa muntu ni igitaka, agiye mu kindi gitaka. Uko wasesagura amafaranga kose ugiye mu gitaka, ugiye hasi y'ubutaka. Bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah iyo aguhaye ubumenyi abuguhera ubuntu. Mu gihe bino bigo by'amashuri barabukugurisha, ni business y'abantu, kandi bakakubwira ngo ni ibihumbi, ngo bingahe, ni ibihumbi bingahe, n'udufaranga duke cyane, ariko ibyo bagenda bakwaka nibyo byinshi. Bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala muri suratul Qasas aya ya 50, genda uyisome, irakubwira ngo mubarekere ibyabo, bafite ibyabo bazabazwa, namwe mufata ibyanyu bayisilamu nibyo muzabazwa. Iyi Qur'an niyo muzabazwa. Allah ati waman a'rada an dhikri fa innahu ma'ishatan dhakan wa nahsharuhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi liman khashartani a'ma wa laqad kuntu basira قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك يوم تنسى. Allah subhanahu wa ta'ala babandi bazirengagiza urwibutso rwacu Qur'an, babandi bazirengagiza Qur'an, waman arada an dhikri, babandi bazirengagiza adhikri urwibutso, fa innahu ma'ishatan dhaka, abo tuzabashira mu buzima bw'inzitane bubagoye, ubuzima bw'umuhangayiko, ubuzima butagira umunezero namba, ubuzima butagira ibyishimo namba. Wa yawmal qiyamati a'ma, no ku munsi w'imperuka tuzabazana ari impumyi. Qala rabbi liman khashartani a'ma, babaza Nyagasani wabo bati yewe Nyagasani, kuki utuzuye turi impumyi kandi tukiri ku isi twarabonaga dufite amaso abirabona? Allah ati uko niko wirengagije Qur'an, uyitera umugongo, urayihunga, ujya kwiga ibindi urayihakana. Bakujyanye mu mashuri barakubwira ngo isi izenguruka izuba, nyamara Allah subhanahu wa ta'ala yakubwiye ko izuba ari ryo rizenguruka ryogoga. Ariyo mpamvu tugira uburasirazuba tukagira n'uburengero bwaryo. Ese ko ryarashye iburasirazuba ryagumye ahantu hamwe, cyangwa ryagera rijya ni iburengerazuba? Kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, aho hose rirahakatakata. Izo nguni enye zose, kaskazini, kusini, magharibi, mashariki, hose ryahakatakase, ryahageze, ntawe utabonye kuri iryo zuba. None se ubwo ni isi yazengurutse? Ese koko nimba isi izenguruka, ubaka kanya ubu ngubu
abantu bari muri Amerika bazagera mu Rwanda ryari? Abantu bari mu Rwanda bazagera muri Amerika ryari? Imipaka igize ibihugu izihuza ryari? Izasenyuka ryari? Izo mbago, iyo misozi, ubwo butayu buzagera mu Rwanda ryari? Buzagera Tanzania ryari? Buzagera Uganda ryari? Buzagera Kenya ryari? Sudan ryari? Ibyo byose turagumya tukibaza ngo nimba koko izuba ari ryo niba isi ariyo izenguruka, ubwo iyo mipaka izahuzwa ryari? Izahura ryari? Izagongana ryari? Nimba batubwira ko izuba n'ukwezi bigongana bigakora ubwira kabiri, hanyuma imisozi yo izagongana ryari? Nimba koko isi izenguruka afarata akiruna, ese ubwo koko tugira ubwenge? Rero Abayisilamu, nitwe turi gufata abana bacu tukabohereza muri ibi bigo by'amashuri, ibigo bigiye kugenda bikabakoropamo ya Qur'ani bamaze igihe bari kwiga, bwa bumenyi bamaze bari guhabwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tukagenda tukabashira mu bigo by'amashuri, ubundi bakabakoropa, ubundi twonya tukagaruka ngo twabazaniye ngo mwarimu yongere ngo abigishe, hanyuma ugahora wibaza ngo kuki ngo abana banje ngo nabaswa ngo ntibasoma Qur'an ntayo bazi, ngo urabona ngo abana subwo urumva utari kubarenganya koko? Amafaranga wayatakaje mu guhemba uriya mwarimu wirirwa kurupa abana bawe bakuramo ubumenyi Allah subhanahu wa ta'ala yabahaye. Uwo mwarimu muhemba 500, iryo shuri wishyuramo 500, ariko ishuri rya Qur'ani nta n'ibihumbi 100 wishyuramo. Uwo mwana urabyuka mu gitondo ugahibibikana ngo wenda ngo urebe ngo ko yazaba docteur, ngo urebe ko yazaba umuhanga, ngo urebe ko yazaba engineer, urebe ko yazaba, ariko ndakubwira ngo engineer wa mbere ni Umuyisilamu. Ibyo byose amakufar, babandi bahakanye, babandi bahakana Allah subhanahu wa ta'ala, babandi bahakana Qur'an, abo bose aba engineer bakomeye baremereye mu byo bubaka, mu byo bategura, bifashisha abo bana b'Abayisilamu, kubera ko barabizi neza ko Qur'an yabapangiye uburyo bagomba gukoramo ibintu n'uburyo bagomba gutunganya. Allah subhanahu wa ta'ala ntabwo abeshya. Muri surati Yusuf aya 2 Allah yakubwiye ati inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Abati twabamanuye Qur'ani twayibashiriye mu rurimi rw'icyarabu kugira ngo tubagira abanyabwenge. Bayisilamu, ntabwo ubwenge muzabukura muri aya mashuri mwirirwa muri korohama abana banyu, aho bazabategeka kwambara agakabutura n'agashati, yaba ari umukobwa yaba ari umuhungu, bose bakirirwa bambaye kimwe, bakirirwa ku ntebe bicaye, buri wese avuga ati please teacher can I go out? Ahabuzwa uburenganzira nimba akeneye ako kazuba, aho ako kazuba ka mu gitondo kamuyo vitamini, aho atakeneye kuba yakicaro azongera guhora n'izuba rya saa sita asohoka ataha. Aho umwana abuzwa uburenganzira, akirirwa kingiranywe muri iryo shuri, barimo baramupompa, barimo baramupakiramo ubukufaru n'ubushirikini. Basoza bati ngaho dusengera. Uwo mwana azasenga ngo iki? Azasenga ngo iki? Uwo mwana naramuka apfe bakavuga ati mani rabbuka, azavuga ngo iki? Yirirwana n'abantu babirirwa bavuga ngo Jesus Christ, ngo Yesu ngo gukora ibitangaza. Ni cyo gitangaza Yesu yakoze atagikoreshejwe n'Imana, atabanje kubisaba Imana. Bayisilamu, murimo muraroha abana banyu mu bucakara bw'aba bakoroni b'abazungu bateguye, bamaze guhakana Allah subhanahu wa ta'ala n'igitabo cye baragihakana, kugeza ubwo bavuga ngo izuba ntabwo ari ryo rizenguruka isi, ahubwo isi niyo izenguruka iryo zuba. Ibyo n'ubuhakanyi, n'ubukufaru, n'ubushirikini. Bayisilamu,
ubwo nibwo bukoroni bwa mbere. Niyo mpamvu abayisilamu mwirwa muri kuryana, mwirirwa muhanganye, kuko mwabashehe mwe ibyo mwiga ubukoroni, ntabwo mwiga ubuyisilamu. Ibyo mwiga makundi, mwiga amatsinda, ntabwo mwiga ubuyisilamu. Niyo mpamvu mwirirwa muri kuryana, niyo mpamvu mwirirwa muri guhangana, niyo mpamvu mwirirwa muri gucisha imitwe bagenzi banyu. Kubera yuko abari kwigisha Qur'an, abari kubasomera Qur'an, murimo murababona nk'intagondwa, murimo murababona nk'abantu barwanya ubuyobozi, murimo murabona. Tuzibohora ubukoroni ryari? Bizanyura mu yihe nzira? Ni mu gihe abo bana tubajyana mu bigo by'amashuri bakatwishyuza amafaranga y'umurengera, ngo sinzi ngo za uniforme ni iki? Ni akajipo n'agashati, nta mugitandiyo, nta sharia, nta nikabu, ntaki, nibyo batwishyuza tu. Hanyuma ukagenda ukishyura, wamara kwishyura uwo mwana akirirwa muri iyo system. Please teacher, can I go out? Sawa, sohoka out. Cyangwa se bati icara aho ngaho, hari abandi bakiriyo. Ni nkuko uwo mwana atemererwa gutunga umusatsi buri mu burenganzira bw'umuntu, ariko uwo mwana mu bigo by'amashuri ntabwo awemerewe. Hanyuma hakiyongeraho ko umwana w'umukobwa ategetswe kwambara akikwiza umubiri we wose, hanyuma iryo shuri uzamujyanamo yambaye akajipo n'agashati. Umwana kwa gatandatu no ku cyumweru aba yabaye umuyisilamu, hanyuma indi minsi akibera umukristo, akibera umuhakanyi. Umwana agakurira muri ubwo buzima, uwo mwana azamara gukura umubwire ngo ngambara sharia yambare. Uwo mwana urumva mutagiye guhangana, bafite ibyo bari kumutoza, nawe ufite ibyo uri kumutoza, none ko bidahuza. Huwallazi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Allah niwe wohereje Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, amuha amategeko, amuha umuco bitunganye, amuha ubuyobozi butunganye ngo ayobore abantu inzira igororotse. Ariko Allah ati turi n'umuhamya wo guhamya iyo ntumwa ko ari twebwe twayohereje. Wakafa billahi shahida, ati iyo ntumwa ni twebwe duhamya ko twayohereje. Mu buhe buryo? Ati ikra, soma, usome ku izina rya Nyagasani wawe. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Ati soma, kandi Nyagasani wawe ni nyir'ubuntu buhebuje. Allah yakwigishiriza ubuntu. Allah iyo aguhaye aguhera ubuntu. Allah ntabwo yishyuza ubumenyi atanga. Uwize n'uwigishijwe na Allah subhanahu wa ta'ala, umuremyi we uzi capacity y'ubwonko yamuhaye, we uzi ingano y'amatwi yamuhaye uburyo yumva, we uzi ingano y'umutima yamuhaye uburyo ufata icyemezo, we uzi jiga z'ubwo bwonko yamuhaye uburyo bungana. Allah yakwigishije, aguhera ubuntu kandi akaguha ubumenyi bwa nyabyo. Rabbi zidni ilma wa yarzuqni fahaman. Nyagasani turagusaba ko waduha ubumenyi busobanutse. Ya Allah, unaduhereze faham, dusobanukirwe. Allah ati inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Ati ubwo bumenyi tubahaye twabubahaye mu rurimi rw'icyarabu kugira ngo tubagire abanyabwenge. Allamal insanu ma lam ya'lam. Ati niwe wigishije umuntu ibyo atarazi akoresheje ikaramu. Alladhi 'allama bil qalam.
alladhi allama bil qalam. Allah akbar kabira. Abati niwe wigishije umuntu kwandika no gusoma akoresheje ikaramu. Akoresheje iki? Ikaramu. Alladhi allama bil qalam. Alladhi allama bil qalam. Alati umuntu twamwigishije dukoresheje ikaramu. Allama al-insanu ma lam ya'lam. Hanyuma uyu muntu yigishijwe ibyo atarazi, abyigishirizwa ubuntu, abihererwa ubuntu. Kuva mu byaha nibwo bwenge, kumenya Imana niko kujijuka. Aba bana bari kwigishwa Imana? Aba bana bari kujijurwa gute? Kalla innal insana la yatgha. Oya, mu by'ukuri umuntu ararengera, arahakana kandi agakora ibikorwa bibi. Arraahu istaghna. iyo amaze kubona ko yihagije kubera ibyo atunze Allah yamuhaye, afite inzu nziza, afite imodoka ya miliyoni magana, iyo modoka aragenda ntawe umuhagarika, ntawe umubwira ngo zana silence, zana perime, zana, arishyira akizana. Aragenda akagenda ntawe umukomye. Iyo modoka ya miliyoni magana, igipanga itahamo, uburiri aryamaho. Allah akbar. Ibyo kurya, umuntu ageraho akibona, ageraho akibona, agahakana Nyagasani we wamuguti. Qala Allah yaravuze. Ati Allah yavuze ibiki? Faqala ana rabbukumul a'la. Kugeza ubwo umuntu agera akavuga ati nanjye ndi Imana yanyu yo hejuru, nta yindi Mana mufite itari nge. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ngaya magambo mwana yakagombye kwiga mu ishuri. Ubundi ibindi bisigaye byiza byitwa ilmu ziyada, ubumenyi bw'inyongera. Umwana akiga kubaza, akiga gukanika imodoka, akiga gukora ya modoka yapfuye, akiga kuyiteranya kugira imutware. Ariko aba bana ntabwo, ninde wambwira ko abana biga mu ishuri bakiga iby'ubuganga babigisha uburyo bwo kuvumbura imiti? Cyangwa ahubwo babigisha uburyo bwo kuyitanga, aribyo bita pharmacology, uburyo bwo gutanga imiti. Kumenya ngo uyu yarwaye gutya, uyu arababaraha, ibimenyetso ni ibi, hanyuma arahabwa imiti imeze gutya, aribyo pharmacology, nibyo babigisha. Ariko ntabwo babigisha ngo urabona nuba ufite inkorora uzafate kumwenya uhekenyeho, sinzi umubirizi, sinzi umuravumba. Ibyo nibyo bikusanywa bigakorwamo ya miti ngo ni ya kizungu, ya yindi ngo y'abazungu. Ibintu byose tuwari ari abazungu, ebana ngo ubahiriza igihe nk'abazungu, uvuga icyongereza nk'abazungu, sinzi uvuga hanyuma se. Allah akbar. Abati uyu muntu iyo Allah amaze kumunemesha, fa ammal insanu idha mabtarahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtarahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Umuntu iyo Allah subhanahu wa ta'ala amukuriyeho ibibazo, akamukuraho ingorane, akamukuraho uburwayi, akamukuraho ibigeragezo, akamukuraho buri kira kitu cyote, aravuga ati fayakuru rabbi akraman. Allah aranyubahishije, arampaye ibyiza, arashimira. Adatanya rimwe na rimwe udashimiye arigomeka.
kubera wa mutungo. Umutungo iyo wawubonye, iyo udakufuye ngo ube umuhakanyi, uremera. Allah ushobora kuguha umutungo ari ikigeragezo, uzawukoresha iki? thumma latus'aluna yawma idhin 'anin na'im. Kuri uwo munsi tuzababaza. Uwo munsi yawmul qiyamah, uri uwo munsi tuzamubaza inema twamuhaye y'amaso mu gihe hari abatabona, yayimarishije iki? Yasomye igitabo cya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inema twamuhaye y'amatwi mu gihe hari ababana n'ubumuga bwo kutumva, ayo matwi yateze amatwi yumva icyo gitabo uburyo bagisomanamo ubuhanga n'uburyo cyoza, washifa'u lima fi sudur, n'uburyo ari umuti w'ibiri mu bituza by'abantu. Shifa, uwo muti yabashe gutega amatwi arumva. Walisana wa shafatayn, urwo rurimi yabashije kubaza mu gihe barimo mu gihe hari ababana n'ubumuga bwo kutavuga. Ibyaba ari uguca amarenga gusa, wowe uzi kuvuga, uravuga iki? Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aratubwira ati, uzabona ikibi gikorwa azagikuzeho imbaraga ze zose, kabone nubwo yapfa ari kugikuraho. Arwana no gukura icyo kibo, uwo azaba apfuye ari shahidi, azaba apfuye ari intwari. Ijuru niryo azahembwa, umunezero azaba mu buziraherezo. Ariko ibyo natabishobora kubera intege nke, kubera imbaraga nke, kubera azavuge, yigisha ububi bw'icyo kintu, azavuge, acyamagane, azavuge, ahamagarire n'abandi, ababwira ububi bw'icyo kintu. Niyo mpamvu Abayisilamu nafashe uyu mwanya wo kubabwira ngo aya mashuri muri koherezamo abana banyu, bakababwira bati, nimwishyura amafaranga, nimumara kwishyura amafaranga tubaguremo ikabutura n'ishati ku bahungu, ndetse n'utujipo n'udushati ku bakobwa. Ubundi intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam aratubwira ati, ubwambure bw'umukobwa n'umubiri we wose, n'ijwi ubwaryo ry'umukobwa n'ubwambure, yarishize mu bwambure. Ati yemwe bakobwa, ntimukoroshye amajwi yanyu ku bagabo batari abagabo banyu cyangwa ababyeyi banyu cyangwa ba papa wanyu, basaza banyu, ba so wanyu, ba nyokorome. Ntimukoroshye amajwi yanyu bitazatuma bibatera uburwayi bwo kubifuza. Ati ubwambure bw'umugore n'umubiri we wose, hakuwemo ibiganza, hakuwemo amaso, hakuwemo ibirenge. Ariko nanone mu buryo bw'imiterere y'uyu muntu, birashoboka ko uburanga bushobora gutuma hari abamwifuza kandi ari umugore w'abandi, cyangwa se ataragera n'igihe cyo gushaka. Ndetse abantu hari bwicare, hari abayicaye mu ntebe y'ishuri, akajipo karita kazamuka, abahungu bari burebe iri tako bari bwamwifuze. Aba bakobwa bacu bari kwambara gute? Bari kubitorezwa he? Bari kubitorezwa muri aya mashuri mwirwa mwoherezamo aba bana mw'abasilamu mwe. Ubu twari mu biruhuko, abana bari kwiga sharia, bambara sharia, bakagendera kuri sharia, bari abayisilamu beza. Ariko mugiye kubohereza aho bagiye kwambara agakabutura n'agashati, akajipo n'agashati, hanyuma kicwa wazi umutwe nyine. Ubwo ibya mu gitando byahereye aho ngaho.
ese murumva Allah subhanahu wa ta'ala atabigisha? Murumva Allah subhanahu wa ta'ala nta bumenyi afite? Ni siyanse muri gushaka muri Qur'an irimo, ni ubukorikori n'ubuvanganzo birimo. Murashaka biga ururimi, Qur'an irahari. Ruga turarabi alakum mutaakiluna, alati twabaye ururimi rw'icyarabu ngo tubagira abanyabwenge. Nta muntu n'umwe wakora debate n'umuyisilamu ngo amutsinde. Umuyisilamu wiciye ku ntebe akigishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, nta wamutsinda ubaho. Gutesi Allah kubwira ati allama al-insan bil qalam, aha niwe wigishije umuntu akoresheje ikaramu. Allama al-insan ma lam ya'lam, yigishije umuntu ibyo atarazi. Alladhi allama bil qalam, akoresheje ikaramu. Bayisilamu murahitamo Allah subhanahu wa ta'ala abigishe muzabone aljanna, cyangwa se muhitemo shaytan abari ubigisha muzabone jahannam. Ibintu ni bibiri. Iga tauhid, usobanukirwe la ilaha illa Allah, abivikagira n'agaciro k'iyo shahada k'iryo jambo Muhammadur Rasulullah, ndetse na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, intumwa ya Allah yasozereje intumwa zose, mwongozi wa umma, umuyobozi wa umma. Allah ati waraqad ba'athna fi kulli rasula waraqad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu Allah wajtanibu at-taghut فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضرر فسيروا في الأرض انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. alati buri muryango wabayeho twawoherejemo intumwa zibabwira ngo nimwitandukanye n'abigometse kuri Allah subhanahu wa ta'ala, kubera ko abo bigometse kuri Allah subhanahu wa ta'ala igihe kigiye kugera Allah subhanahu wa ta'ala abarimbure. Hanyuma igihe muzaba muri kumwe nabo Allah azabarimburana nabo. Allah subhanahu wa ta'ala ati rero izo ntumwa hari abazumviye hari n'abazigometseho, abo bazigometseho twarabarimbuye, ngaho nimugendagenda isi, nimutamagira isi, murebe imiryango Allah subhanahu wa ta'ala yagize ute yarimbaguye. Kaumu Nuhu murebe mujye za Yemen, mujye Afrika yose, mashariki, kaskazini, kusini, mugende murebe ni hehe Allah subhanahu wa ta'ala atashize ubutumwa, ni hehe Allah subhanahu wa ta'ala atashize ubumenyi. Uwigishijwe na Allah subhanahu wa ta'ala niwe mumenyi, naho wa wundi wigishijwe na Iblis, uwo nguwo wigishijwe na shitani yaramuyobeje. Kandi nkuko tuzabibona mu biganiro bigiye bitandukanye, Allah subhanahu wa ta'ala tuvuga ati wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. alati nta kindi twaremeye amajini n'abantu uretse kugira ngo asenge, agaragire Allah subhanahu wa ta'ala, agaragire Allah subhanahu wa ta'ala. Kugaragira ari ibada bisobanuye iki? Bisobanura gukora ibikorwa Imana ikunda ikanabyishimira, ndetse no kuvuga imvugo Imana ikunda ikanabyishimira. Intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatubwira ati وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ. Uwemera Imana n'umunsi w'imperuka ajya avuga amagambo meza ntayabora yicecekere. Azagira abantu inama wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamdu. Alati ikiremwa muntu kiri mu gihombo, wanasi ikiremwa muntu kiri mu gihombo, ila alladhina amanu, keretse babandi bazemera, wamiru salihati, uko kwemera kwabo bakagukurikizaho ibikorwa byiza. Habanza gukora kwemera
ibikorwa bigakurikiraho. Abayisilamu ni bande bari mu gihombo? Ni bande bari kohereza abana babo mu bihombo? Ni bande bari kohereza abana babo mu kujya kwiga ubumenyi butazagira icyo bubamarira? Abo bazungu ngavuga icyarabu, avuga icyongereza nk'abazungu, ngo yubahiriza igihe nk'abazungu, ngo akora nk'abazungu. Abo bazungu ntibigeze batwigisha uburyo bwo gukora imodoka, ahubwo batwigisha uburyo bwo kuyikanika. Abo bazungu nibo birirwa bacura ibitwaro bya kirimbuzi, nibo birirwa bacura imbunda, twe bakatwigisha uburyo bwo kuzirashisha. Turasa bagenzi bacu, turasa abavandimwe bacu, turasa bakuru bacu, turasa ababyeyi bacu, turasa bashiki bacu, batubwira ngo oda ni oda, itegeko ni itegeko. Inshuti, abavandimwe, ntabwo bigeze batwigisha uburyo bwo gukora imbunda, ntabwo bageze batwigisha uburyo bwo gukora igisasu. Afurika yose ni uruhe ruganda ruri muri Afurika rukora intwaro za kirimbuzi cyangwa se rukora imbunda? Kugira ngo twiborere ubu bukoloni bw'abazungu, tubanze dukure ibi bintu mu mitwe yacu no mu mitima yacu. Tubanze dukura aya mashuri, tubanze gereza zifungiyemo abantu zakagombye kuba ari inganda zitunganya ibigori, zitunganya kawunga, zitunganya ubugari, zitunganya ibyo kurya, zitunganya umusaruro w'ibyo duhinga. Bakakanya dufite icyo bita ngo ni umuceri w'umupakistani, ngo ni umuceri w'umuhinde, ngo ni umuceri w'umutanzania. Hanyuma imiceri y'iminyarwanda yo iri hehe? Abayisilamu, ndabagira inama z'ukuri kandi ndazibahera ubuntu. Ntabwo mbishyuza izi nama ndi kubaha. Nimba mushaka ko Isilamu itsinda, Isilamu ikajya hejuru y'ibindi byose, nimufata abana banyu mubagarure mu misigiti, bige Qur'ani, bige tawhidi, bige fikihi, bige sira, bige siyanse bayikuye muri Qur'ani. Nta filozofi ibaho muri Isilamu, nta filozofi ibaho muri Isilamu. Byose bishingiye kuri kwa Allah. Numwe Muhammad rero ati uzabona ikibi gikorwa azagikuzeho imbaraga, natabishobora azavuge. Nanjye nagiye mu bavuga, niyo mpamvu mwumva ni kubabwira ibi ngibi. Rimwe na rimwe nshobora no kwiteranya na ya nteko y'abantu 81 cyangwa se 100 bicara bakagena uburyo igihugu cyose kigomba kugira ubuzima bumwe, abantu bagomba kwiga bimwe, bagomba kujya mu bigo by'amashuri, bagomba umwana bakamutandukanya n'umubyeyi we. Bagena ngo umusirikari agomba kugenda akajya mu ishyamba agatandukana n'urugo rwe, akaba atuye i Kigali ariko bakamujyana kure ya Kigali, urugo rwe rugasigara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bagatandukanya imiryango, umugore bakamutandukanya n'umugabo, umugabo bakamutandukanya n'umugore, abana bakabatandukanya n'ababyeyi, ababyeyi bakabatandukanya n'abana. Ya nteko yabo bantu 81 bagena ubuzima, porogaramu y'igihugu uburyo kigomba kuba kiriho. Kuwa mbere guma mu rugo, kuwa kabiri guma mu rugo, kuwa gatatu guma mu rugo, kuwa kane guma mu rugo, kuwa gatanu guma mu rugo, kuwa gatandatu guma mu rugo, uva mu rugo n'iryarisi, nta munsi wava mu rugo. Abo nshobora kuba niteranya nabo cyase ndi kwiteranya na, kubera yuko ibyo ndi kuvuga hanga nibyo bo banze baravuga batarika ibyo bintu ngo ni Qur'ani, ngibyo bintu by'ibi Qur'ani ni ibiki mwirwa muvuga ngo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Alati allama al-insanu ma lam ya'lam, alayigishije umuntu ibyo atarazi akoresheje alladhi allama bil qalam, yigishije umuntu akoresheje ikaramu. Ni ikaramu yaremwe nande? Iyi karamu yaremwe nande? Ninde waremye iyi karamu? Ninde waremye uru rupapuro turi kwandikaho? Ninde waremye iki kibaho turi kwandikaho? Ninde muremyi w'ibi bikoresho turi gukoresha?
ese umuremyi waremye ibyo ngibyo turamusobanukiwe, turamuzi? Dusobanukiwe umuremyi waturemye agahanga ibiriho byose, ibiri hasi ku butaka n'ibiri hejuru mu kirere n'ibiri hasi mu mazi, aya mafi. Allah ati falyanzur al-insanu ila ta'amihi, ngaho umuntu niyitegereze ku byo kurya bye byaremwe nande, ninde wabishizeho. Allah ati alladhi yuhyi wa yumitu, Allah niwe ushiraho ubuzima agashiraho n'urupfu. Hanyuma rero aratubwira ati ubwo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yazaniraga abantu urwibutso Qur'an rukubiyemo amategeko kuva kuri Adamu alayhi salatu wasalamu atangira kuremwa. Alati mu kiganiro tuzakurikizaho, alati ntabwo Allah yigeze yifashisha abayobya abandi. Allah arema umuntu, amajini ntiyarahari. Kandi ikindi cya kabiri Allah ati ndema ibirere n'isi, amajini ntiyarahari. Gute yirirwa yobya abantu? Amajini muri Islamu abaho, hari abari bambaje ngo ase amajini muri Islamu abaho. Yego abaho, harimo Islamu akabona amakafiri, nkuko no mu bantu harimo abayisilamu hakabamo n'amakafiri. Allah ati muri suratul Jin wa anna minal muslimuna wa minal qasitun, no muri twebwe harimo abayisilamu, no muri twebwe harimo abatanye, baba bakafiri, baba abahakanyi, birirwa bayobya abandi, birirwa batakira abantu ibikorwa bibi no kuyoba inzira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ati nitwe twigisha umuntu kuko ari twe twamuremye, tumuha amaso abiri arebesha, tumuha amatwi abiri yumvisha, tumuhereza ururimi ruri hagati y'iminwa ibiri, tumuhereza n'umutima wo gufata icyemezo. Nitwe rero twigisha umuntu, nitwebwe dukoresha ibyo bikorwa, tubiha kumva no kubona, ndetse na wa wundi uhisemo kuyoba uwo ngo tumwambura kubona, ndetse na wa wundi uhisemo kutumva iyo nema yo kumva turayimwambura, ndetse na wa wundi uhisemo kumvirira ry'umutima we turamureka akagumya karindagira. Abayisilamu nimureke kurindagirira muri aya mashuri ameze nka gereza, aho umwana yiga siyanse akaza siyanse akabura icyo ayimaza, aho umwana yiga iby'ubuvuzi akaza akabura icyo bikoresha, aho umwana yiga ubukorikori akaza ariko akaba nta ruganda turabona muri Afurika rubasha guteranya imbunda, cyangwa se rubasha guteranya imodoka, cyangwa se rubasha guteranya imashini ikora ikintu icyo aricyo cyose, yewe na telefone, amabuye y'agaciro dufite mu mirima yacu, dufite mu butaka bwacu. Ninde wambwira ko hari umwana wigeze, cyangwa se hari umwana wiga uburyo bwo kuyatunganya? Nirihe shuri ryigisha abana gutunganya zahabu na feza muri Afurika? Tureke mu Rwanda, tureke Tanzania, tureke Burundi, tureke Kongo, tureke Uganda, Sudani, tureke Afurika yose. Nimumbwire ishuri ryigisha abana gutunganya zahabu na feza. Wakakanya baguhaye zahabu wayikoresha iki nimba warize? Nimba ko kuvuga ko amashuri bakoherezamo kujya kwiga baguhaye zahabu na feza wabikoresha iki, wabimarisha iki? Bagaragu Allah subhanahu wa ta'ala, bayisilamu kazi nimugarura abana banyu bige Qur'an, bige ururimi rw'icyarabu. Arati inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum muta'akkiruna, twamanuye Qur'an mu rurimi tuyishyira muri rurimi rw'icyarabu kugira ngo tubagire abanyabwenge. Ariko uko mugenda mwohereza aba bana banyu ngo bagende bajye kwiga aya mashuri, bajye muri aya magereza, baragenda ahubwo bakayoba ukuyoba guhambaye. Tugana ku musozo rero, Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'ani aratubwira iremwa ry'isanzure, ibiri hejuru mu kirere byose Allah subhanahu wa ta'ala bitubwira muri Qur'ani. Ndetse Allah subhanahu wa ta'ala akatubwira gahunda yo kuremwa
kwanjye nawe n'ibiriho byose. Allah subhanahu wa ta'ala ibyo yabishize muri Qur'an. Allah akatubwira inkomoko ya muntu, ibyo byose biri muri Qur'an. Allah akatubwira ibigendanye n'amazi, ibyo byose biri muri Qur'an. Allah akatubwira imikorere y'umuntu iri muri Qur'an. Allah akatubwira imisozi uburyo Allah yayiremye n'impamvu yayo, ibyo byose biri muri Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akatubwira ati ibigendanye n'igihe, wakati, ibigendanye n'igihe n'amasaha n'iminsi, byose biri muri Qur'an. Allah akatubwira ati isanzure n'umwanya wabyo byose biri muri Qur'an. Allah akatubwira ati inyenyeri uburyo zigenda, uburyo zirukanka, uburyo imikorere yazo, ibyo byose biri muri Qur'an. Allah akatubwira ibigendanye n'inyanja, uburyo Allah yashizeho inyanja y'umunyu ndetse n'inyanja y'urubogobogo, ibyo byose biri muri Qur'an. Allah akatubwira imikorere y'umubiri imikorere y'umubiri ndetse n'imikorere y'ubwonko, ibyo byose biri muri Qur'an. Allah akatubwira iby'amajini, uburyo Allah yaremyemo ibiremwa byitwa amajini n'uburyo amajini akora mu kuyobya abantu, ibyo byose biri muri Qur'an. Allah akatubwira siyanse zitandukanye, na Allah akatubwira n'ibigendanye Farawo wiyise imana akavuga ati faqara ana rabbukum ala, nta yindi mana yindi mufite itari njyewe, ni njye mana yanyu yo hejuru. Bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala, ibiganiro byacu murabikurikira kuri izi mbuga zanyu, nitwe twabishizeho twabihisemo kugira ngo dufate uyu mwanya tubasobanurire, musobanukirwe, mureke gufata abana banyu b'Islamu mubajyane mu bigo bizabategeka kwambara akajipo n'agashati, sharia bakayisiga mu rugo bakajya bahura nayo ari uko bagiye gusari, rimwe na rimwe n'iswara bakayireka. Aba bana bamara kunanirana, aba bana nibo birirwa bari kujya impaka, aba bana nibo bari kugenda bakaba bakamburwa uburenganzira. Umwana akamburwa uburenganzira ku babyeyi be, ababyeyi bakamburwa uburenganzira ku bana babo, abagabo bakamburwa uburenganzira ku bagore babo, ndetse n'abagore bakamburwa uburenganzira ku bagabo babo. Ari byo biri hanze ahangaha bigenwa na babandi 81 aho 82. Bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni muzirikane ko thumma ratus'aluna yawma idhin 'an na'im, muzabazwa inema mwahawe icyo mwazikoresheje. Mu gusoza dusoreze kuri Allah subhanahu wa ta'ala tubwira ati وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ رَبِّ لِمَنْ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَلَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ يَوْمَ تُنْسَى. Allah ati rwose wawe nduzirengagiza Qur'an, akanga kwiga Qur'an, akanga kumenya man rabbuk, ma rasuluk, ma kitabuka, ma dinuka, idini yawe ni iyihe, igitabo cyawe kikuyobora cyaguhaye ubumenyi ni ikihe, ubumenyi wavomye hehe, ubumenyi ufite wabukuye he, ma kitabuka, ubumenyi wa Islam muzabazwa mutawurizwa tu. Ubumenyi ma kitabuka, ubumenyi wari ufite wabukuye mu kihe gitabo, ma dinuka, idini wari ufite wabarizwagamo ni iyihe, adini husnul khuluq, idini n'umuco mwiza. Uwuhe muco? Ushingiye ati Allah wa ati rasula, ushingiye mukumvira abani ntumwazi. Ma rasuluka, intumwa yakugejejeho ubwo butumwa ni iyihe, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Man rabbuka, imana muremyi wawe muyobozi wawe ni uwuhe, Allah. Uwo mwana utabasha kwiga gutyo, uwo mwana urumva ko uwo mwana urimo ramwerekeza hehe mu Islamu kazi. Abo bana bacu turi kubategura gute? Turi kubategurira iki? Turi kuba iyihe mamba? Fatazawadu fa ina khaira zadi taqwa. Nushaka impamba iruta izindi niyo gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Imyambaro iruta yindi yose
arribasu khairu taqwa Allah, imyambaro iruta iyindi yose niyo gutinya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni gute wavuga gutinya Allah subhanahu wa ta'ala kandi utinya ibiremwa bigenzi byawe? Yamsaska Allahu bidulli fala kashfa lahu illa yamsaska Allahu bidulli fala kashfa lahu illa hu wa in yamsaska bi khayri fa huwa ala kulli shay'in qadir. Barakallahu lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.